Neba shaka dia mwaene. Nono kandi wowe ufite uzi kwikoresha. Ku buryo uryohera umugore ukamukorera akavuga ati wi ariko nkagira na size inkunda z'abagabo. Abagabo banini nje nango bakunda. Ndashaka abagabo barebare bananutse. Agwa kudana n'umuntu utarabanza kureba sex afite. Urabanza ukayikoraho gukinyumva. Ego. Urabanza ukayumva. Ariko abagabo banini mujye muza nje nzi kurongora abagabo. Nje nzi kubarongora nta mborongira ako nje nzi kubarongora. Mborongora nkoshi iyo mboro yawe ufite. Kuko nje nago inda nini yanganga ko nje nakufa imva nagufwereka position wajye unakorera abandi bakobwa kuryo wajyara bagukunda batavuga ati bakavuga ati ba mugabo. Ndamwemera ndamwubaka kuko muburira zikurongora. Banyita Niki nanjye Dana ndi kumwe na mugenzi wanjye Diana tugiye kuvuga ku mboro dukoda nye mu ndi mboro nini mu bisanzwe nge mboro nini ruhita rwoga amabondo ni yaye ndi igera mu gituba cyanjye mu Rwanda yumva meze neza nkumva zikwiri mu gituba cyanjye nyongera wa oya nge oya gose yo ngiyo yanyiki neba shaka ya dia mwaene. Nono kandi wowe ufite uzi kwikoresha. Ku buryo uryohera umugore ukamukorera akavuga ati wi n'uyu nguyu niyo utatwahura naribi ariko nkagira na size inkunda z'abagabo. Ukunda banini se? Eh? Ukunda banini? Abagabo banini nje nango bakunda. Ndashaka abagabo barebare bananutse. Niyo size yanjye niyo mba numva ari sawa najyamo ariko ibigabo binini bifite indabyo ntabwo mbikunda ariko nawe uhuye nawe ntabwo washobora kutabikora wamenya uko ubikora. Amaso ari kugaragaza yuko uri kutubeshya kuko njye njya numva yuko ngwana afite taye nk'iyo yawe bakunda imboro nini bakunda yego bakunda abantu abahungu batoya ariko uzi neza ko abahungu bato bafite imboro nini uzi ko nta muhungu muto ugira imboro ntoyibaho utubeshya rwose nubwo uvuga ngo nakunda imboro ni gute ntabwo navuze intoya navuze iri mwayene ingufi yazi cyane hari iba ari ndende hari n'irimo hagati uri kubyumva rero niyo nemera kandi umujyana nanone atananutse cyane wibogari nyine hari umuntu ufite hari umuntu ufite n'imboro nini ariko atazi kuyikoresha kamemo none se reka urugero nkanjye ndanamwe nabagaye kuko n'imboro nini nako nisanzwe nsanga undi mboro rwoga amabondo none se reka mwibarize Niki ntawe nushaka kumbaze rwose ndamusubiza Niki turi imbere y'abantu badukurikiye sibyo nk'uko uvuze nkukunda imboro iringaniye uramutse ubona iyo mboro iringaniye atazi kwirongoza wakwirongora wamubwira ati mvira mu gituba nirishakira abandi bafite amatsiko wakora iki uhuye n'uwo ngo utazi kurongora afite imboro afite imboro nini afite iyo mboro wumva ushaka wowe ukunda byaterwa nyine dushobora kuba twahuriye mu rukundo cyangwa ari kungura ari kungura nyine tuvuga ati reka ngire nigendere ariko ari urukundo nyine ariko nanone kamemo mwarya ntabwo wakundana n'umuntu utarabanza kureba sex afite urabanza ukayikoraho gukinyumva. Ego urabanza ukayumva uyiko nyine njye mfite amatsiko ikuyirongora uyumvire mu gituba cyawe uyumva mwicaye nka mwara mwagiye kuganira ukayikoraho ukayumva hoya muba mwaryamanye nyine ase iyo mboro nk'uko wavuze ngo iyo mboro ya ngo iyo mboro muyigerwa n'imboro iri mwayene usanze iri mwayene cya mbere nazi kurongora akugiye mu gituba kumva ari gukinamo
unone kindi kimwe defo yabifite ntiyabidasiramuye iyo mboro wayihanganira bivuga ngo wenda ngo yabo yakuguze ari urukundo wabigenza gutanga bavuga ati abamodu kucyade bivuga ati uyu mukobwa arasanga ubeshya ngo kundi mboro nini wakundi basobanure vuga imvana yabo byo kugira ngo bamenye ukuri kubabeshya cyangwa utanabaga ati siko ngo ako bajya bavuga ngo hari nimboro ngo zambara imeta ya Nusengi yongi yu ni nia nakubgira kakona tayemela. Aliko jide, nevuga iya mwae, ekso naguzi dikiziri mwae ni jine, uskwaru munu ukuri jabi kajira mungu, ngu mburi kajira munda. Ya. Dero jira agubasha kajira munda. Okay, ulikuwicha kuruhande nike, jetu kwa kuibarije, aramuti, moku undana. Afite imboro ukunda wumva ukunda ariko mu buriri ugasanga nta byazi wamwigisha kurongora wamubwira nabi wabigenza gute wowe turashaka kumva uko wakwifata urasanze atabizi ubu nago mwakomezanya aragenda kuko abari nabandi benshi bazifite zitandukanye okay mwabyumvise ko aramutse ahuye nawe mugabo ufite imboro nkuko mwumvisha ngo afite imboro akunda iri mwayenye ngo nago mwagikomezanya ariko ngiye ubwanje nkuko musanzwe muzi ko nkunda imboro nini rwogamabundo ndamutse muye n'uwo mugabo atazi kurongora njye nabimwigisha nta mwigisha kurongora ariko nabona bimunaniye njyewe nkanjye ndabwira ati baby ntako nagi kugerageje nimwigisha kurongora warananiye uri umunyeshuri udafata urananiye nakubwira ati baby uza numara kwiga kurongora uzahamagare uhuye n'umugabo ufite inda nini afite n'imboro nini afite na gatoya Shaya memukiye pese mubeshye. Namubeshya. Ago wongo niwe wabyigisha kuntu mubigenza, kuntu mwajya mubigenza. Reka nkubwire ngiyewe niki. Ndamutse muye n'uwo mugabo ufite imboro noya munini. Icyo namufasha. Twaba turi buguzwe n'amafaranga nge nago namukunda pese mubeshye. Icyo namufasha ni ugusohora gusa. Naba namaze gusohora. Akanyishyura yanjye. Nakomeza ngata simubeshye iyo mboro noya yaba ari kukina mu gituba cyanjye uburi kumvuna ubanga mwarashakanye se mwarakoze mariage muzaba n'ubuzima bwose noneho hameze gutyo nawe uri kunega ibitego byinshi cyane njyewe twarakoze mariage ugasanga wa mugabanye ufite ibifaranga byinshi ntabwo nabyemera ufite ibifaranga byinshi suka nawe akemera kwagenda sinagenda nanamufata neza nkamuha icyubahiro gikwiye ariko kajya gushaka ariko twadufaranga yama najya njya mu mageto nkuko wahoreka bavuga ati abakobwa njya mu mageto y'abahungu najya mu mageto wajya gushaka wa mugabo wa mutipe ufite dick ya inacumita ikangiza mu mutwe ariko umugabo njya ntabwo ataha akajya kurongura hano noze ko batageze inyuma rero twese abakobwa bose nango tuba twifuza abantu badusondeka tuba dushaka abagabo bashyitse bameze neza no mu buri ubimukorera mu bikora bazi kurongora wica ku ruhande ya bazi kurongora neza ako n'ufite inda nawe ushobora kumwereka poze mwakora Okay, uri mu buriri ngiyewe kwa ko bari umugabo wanjye poso namukorera ntagi cyo najya nkora najya muryamisha ku gitanda agashyira amaguru hasi uzi ko ashyize amaguru hasi indeite igenda yose ijya mu mbavu noneho imboro igasigara noneho ngiye cyo namukorera natamuza nkaisha kumbora nge nkamwirongore kuko nubwo abakobwa dutinyuka nge ntaganya hejuru pe najya mwirongorera Yaba ari umugabo ariko nkamwirongore sinkubeshye kuko amafaranga ntacyo atazakora yaguze n'umwana w'umuntu ntakwemera nkamwirongora kugira ngo namure ariko kubera ko ntabwo nabana n'umugabo wawe
mujye kumuca inyuma nawe nizanje zombi zigarari gabagore tugira ariko rero abenshi babana nabo bagabo barabaca inyuma bakigendera kuko abayumva nyine naga mugereza nk'abandi n'ubundi abagenda gushaka ufite inini nuko bavuga ngo igera hehe igera mu mutwe ni wahita ajya gushaka buriya mugabo abikora ati ufite inda ni gute babimukorera njye ko nabimukorera ya n'ubundi ni kwa kundi umujya hejuru nyine ukamukoresha ariko uriya mugabo ufite iriya nda ingana kuriya position wamukoresha ntabwo wakora nk'iriya position kwa kundi umugabo ujya hejuru ukamunyongera bisanzwe oya ntabwo iriya mboro yajya mu gituba cyawe ntibishoboka ntabwo yagera position ari position zo twigisha abantu cyangwa akinyuma ya akinyuma na none aragiye iranda ye ikubuza kugira ariko na none position ukoresha wowe mugabo cyangwa wowe mugore wowe mugore ufite umugabo ngana uko muryamisha ku gitanda ashyira amaguru hasi imboro ujye hejuru ugenda uyinyongeye kandi niyo yabagaramye ntabwo wamunyongera umureba kwa kundi ngo umujyajuru n'ubundi umujyajuru yanda indi zajya izapfuka iriya mboro ahubwo ikintu uzakora uzamwicaza ahantu asi ku gatebe kasa nk'akegamye rero n'abahungu baba bafite izo diki baba ari abashurashuzi n'andi usanga kuko abaziko nyine ngo arazi kuryohereza umuntu ugasanga atangiye nyine kuguca inyuma atangiye kujya mu bandi yitwaje ngo nzingo nzikurongora nabo ntabwo bivuga ngo bazigumbwa bita abapfubuzi bigeze no bashinga n'amashyirahamwe yo kurongora abagore b'abagabo abandi babita abapfu ya ariko njyewe nk'uko musanzwe muzigana imbora kunda wowe mugabo muye ntawe uzi nyiri naragira aho ngaho uzi bano bagabo banini baca inyuma abagore babo nabo nabo ni abashurashuzi kandi ntibagira imboro nawe ukuntu wumva ko bafite amafaranga ukajya kurongoraho abana bakiri bato kuko baba bamungani abana hari igihe bafite abagore banini nabo ari banini bose ari banini noneho kurongora kurongora na bombi ugasanga bose ni nka abasore ntabwo narengiye kuvuga ako nako ndabihinye ugasanga bose ntibashoboka kuba umwe nageza mu gituba undi nageza mu mboro nigira mu gituba niyo mubwira ngo rero umwe uwo mugabo aba ashaka agataye nk'aka kawe kuko kamunyongera neza kumva akumva araryohewe n'uwo mugore nawe abo ngabo bombi bacana inyuma ariko nanone harimo umugore uba munini nakunde kurongorwa ntabwo bibaho kandi aribo babikunda yego uwo uzi ko bitabaho ariko baba barimo kuko baba bariyakiriye bakavuga ati uriya mugabo wanjye atandongoye nta wundi wandongora harimo nanone umukobwa udakunda imboro ariko akaba afite umuhungu umwe umurongoro ntamukobwa usigira umuhungu umwe ibyo byari bya seza atamurongoro ntayigahirwe atamurongoro akumva n'imboro ntiyanacyo akumva n'imboro ntiyajya no mu gitugu ntabwo bivuga yuko abandi bataba bamurongora nabo baba bamurongora yego baba bamurongora ahubwo wenda atabyerekana cyane nk'uko wenda ngo yigire ibici banza wumve ariko uwo mukobwa akaba afite umugabo ariko uwo mugabo yamaze kumurongora akabona kuba imbaraga zo kuba yarongorana n'abagabo barenga mu icumi abo bakobwa bariho bariho kumva umukobwa yumvaga adashaka kurongorwa ariko yabona n'uwo mugabo akabishaka noneho ikirenze akatagira yoroha kurenza uko yari ameze akumva ashatse imboro akumva ni bamwe ni amuhasa ni babo bandi nyine bafite za bakobwa bakunda babo twabwaga bafite dede za mwayene ariko atari gato harare ariko bafite imboro ubu zitazi kurongura cyane nyine yari gato cyangwa umuntu ubikora agahita nanone agahita abirangira agishyiramo nawe ntaho utandukaniye na wa wundi ngo ufite gatoya wenda uzi no kubikora umara umunota kurusha wa dufite nini ushyiramo bitabirangira buriya abantu dukunda bitandukanye
sibyo ngiye ubwanje nkanje dana uwo mugabo muye nawe ariko abagabo nini mujye muza nje nzi kurongora abagabo nje nzi kubarongo nta mborongira ako nje nzi kubarongora mbarongora nkoshije iyo mboro yawe ufite kuko nje nago inda nini yanganga ko nje nakufa imva nagufwereka position wajye unakorera abandi bakobwa kuryo wajye arabagukunda batavuga ati bakavuga turi amugabo ndamwemera ndamuba kuko muburira zikurongora bakakwemera nibikanga kuri yo ndubufite ega nago umuntu agira inda kuko ari ubukene afite amafaranga ariko nana ari byaba kwa sipona bibyo bikanga kuko nabigisha kurongora uko mwarongora abagore banyu ubutaha rero nzabigisha ko warongora umugore wawe nanakweke position zose wakoresha wowe mugabo muri ni wotuzi nti wonza uvugana nawe nge nzaza namba ipantaro no zikweke zose uzashaka ikiza ndashaka yuko aho hasi muri comment ushaka position nakwereka nkayikwereka ko nzakigara love zone rero bye bye ciao ciao.